So ikibazo cyabaye rero ni iki? Habayeho ikibazo cyo kuvuga ngo umwe ahagaze aha, undi ahagaze aha. Ariko nanjye ikintu mpagararaho 100%, reka nkubwize ukuri, nakoranye na Samu. Samu niwe munyamakuru wo gukorana nawe, nta ntugunda gushyiraho, nta kibazo cyajya agira cyo kuvuga ngo bihagaze gute. Samu ntashobora kugenda ngo yumve amagambo umuntu yamubwiye ku ruhande ngo irukana uyu. Samu ntashobora kuza ngo akubwire ngo Taifa gutya. Ntabwo ajya abangamira umuntu, agira umutima mwiza 100%. Ndamuzi, twarakoranye, yewe niwe wampaye akazi ankura kuri sitidiyo, arwanirira n'intambara, kuko ndabyibuka kuri.